Ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Gasukume TV no amungu abanyarwanda je skizo ampanga icogere mu nkuba umwami w'abagore mumeze bya abanyarwanda abanyarwanda kazi aho muherereye hose abantu benshi cyane bakomeza kugenda bambwe batseje skizo ampango n'ukiba muri Mongolia ndaho gati wapi rwose ibintu bimeze neza ni bombastic ntago na sezera mu gihugu cya Mongolia ngo ngende nabibwiye abantu rwose anga nibere ni mu gihugu cya Mongolia nkuko bisanzwe rero ndagira ngo mbabwire abantu bakomeje kugenda babona ifoto igenda icicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku rubuga rwa Twitter mwagiye mubona uyu munsi ifoto y'umugabo rwose wambaye ibintu bwo buri nete n'agakote ariko abantu bakagenda bavuga bitandukanye uwo nta wundi n'uwo bita Ndagijimana JMV umwarimu wanyigishe kera amwe ngo JMV cyangwa se JMV ari ndi arakandi kantu mukunda kuvuga ariko bakavuga batebya ubwo ndagira ngo abantu bitwa ba JMV batagira ngo ndakomye hoya bajya ngo ni JMV bisobanura journée mondiale de la vaccination no na kantu kwa ka blog ntagira umuntu uvuga wenda ngo nakantu mvuze ko kababaza no ni JMV nyiri sobanura journée mondiale de la vaccination bisobanura ngo umunsi mpuza amahanga wo gukingira cyangwa se ugukingiza ako karagaciyeho nta ndwara n'ibintu bikomeye cyane so abantu rero bakaba bakomeza kugenda bavuga tsejeswe za mipango kujya umenya ibintu byinshi cyane watubwiye impamvu wenda ifoto y'uyu nguyu Ndagijimana JMV yakomeje kugenda icicikana hirya no hino kuri Twitter nza gutohoza amakuru rero Ndagijimana JMV akaba yarigeze no kubaho umuntu ukomeye muri leta y'u Rwanda ariko kuri ubu ngo akaba yarabaye ikigarasha umuswera nyina yigeze kwiba amafaranga y'u Rwanda yigeze kwiba miliyoni zisaga 200 z'amadolari z'amafaranga y'amanyamerika umuswera nyina ahita yimukana yajyana mu gihugu cy'u Bufaransa kuri ubu ngubu ngira ngo wenda abantu baranabizinya kwa president wa Repubulika yigeze gushaka kumera nk'ubikomozaho aravuga ati uwo watwaye ayo mafaranga nzi neza ko nta n'icyo yamumariye ntacyo yanamugejejeho kandi koko ku makuru mfite rwose Ndagijimana JMV kuri ubu ngubu amafaranga y'ibye y'u Rwanda n'abanyarwanda uretse wenda kuba asigaye afite aka YouTube channel nta kindi kintu yamumariye nimbwa rubeye biraho ngaho abantu batuye Paris abantu batuye mu Bufaransa barabivuga neza barabizi neza ko Ndagijimana JMV rwose akora muri factory kubera ko kamaze no gusaza gakora muri factory ibintu bya cleaning nyine n'akantu kakabwa karaho ngaho ubundi amafaranga y'amajurano cyangwa se ibintu byose by'ibyibano by'amahugu nta kintu bishobora kukumarira na rimwe ubwo rero biriya mwabonye iriya foto ku mbuga nkoranyambaga nka Twitter abantu bagenda bayiripostinga bagira gute ni ukubera ko bongeye baribuka nyine iriya mbwa yigeze gukora ijyana amafaranga y'abanyarwanda yagakwiye kuba yarakoze ibikorwa byo gushinga amambasade hirya no hino mu bihugu by'amahanga ariko iyi nyana y'imbwa amafaranga ikayiba kandi akaba yaranayipfiriye ubusa niyo mpamvu rero mwakomeje kugenda mubona ifoto ya Ndagijimana yagenda yisirikira hirya no hino kuri Twitter abantu bakomezaga kwibuka ibyo Ndagijimana yakoreye abanyarwanda umuswera nyina agatwara amafaranga y'u Rwanda angana kuriya ariko ntibishobora no kuzana muhira na gato noneho akanarenzaho akaba kuri ubu ngubu ari ikigarasha kimwe kibi cyane gihakana kikanapfobya jenoside yakorewe abatuti dore ko kitanayemera ibaze abantu warabibye umaze kubiba ukabunahakana na jenoside mu buryo bugaragara ku buryo rwose Ndagijimana watanemera ko yanabayeho iyi ngaka bihuriyeho na bagenzi be nyine bari aho ngaho bose bafite imitekerereze nk'iyi ubwo rero abantu bakomeza kumbaza tse Jesu kwiza ko iri afu twayibonye bimeze bite nagira ngo ndabibasobanurire rwose uri abamwita Ndagijimana wamubona ahantu hari hose ku mbuga nkoranyambaga avuga u Rwanda nabi atuka abayobozi aharabika ahakana jenoside yakora abatutsi ndetse akanayipfobya azamenye ko ari n'igisambo ruharwa uyu Ndagijimana bari bari ahantu bita muri New York muri hoteli niho yagombaga ubundi kugabana amafaranga n'abashinzwe kuba bayakoresha ibyo byagombye kuba yarakoze icyo gihe hari hariho Perezida Pasteur Bizimungu
muri hotel ahantu bari bari niho Ndagijimana agomba gutangira amafaranga ariko umuswera nyina baramubwiye ati jya kuzana amafaranga kwere abice ko amafaranga ari mu cyumba baramubwiye ati giye njye kuzana amafaranga uyashyira hangaha uyahereze abagomba kuyakoresha ibyo bayakoresha Ndagijimana yese amanuka afata amafaranga amanuka kuri reception aca kuri Jeff Kennedy niwe yafatiye indege yerekeza hehe yerekeza mu gihugu cy'Ubufaransa icyo gihe rero abantu bashobora kwibaza ngo kubera iki leta y'u Rwanda itahise muri reportinga kugira ngo bahite bamufata aho ngaho n'ibiki byose icyo gihe umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa ntago wari umeze neza na gato kubera ko icyo gihe u Rwanda rwagerageje no kuba banariga kugira ngo Ndagijimana afatwe urufaransa ubufaransa buramwimana kandi babizi neza ko rwose uyu mugabo ari igisambo banagaragaza proof n'ibiki byose ariko bibi by'ubusa bitewe n'ukuntu abafaransa bagerageje gukingira ikibaba aba bantu bapfobya bakanakana genocide yakorewe abatutsi ubwo ndakeka ko abantu bose bashobora kuba bakibaza icyo kibazo ngo kubera iki icyo gihe batamuri potinze ngo afatwe kandi bazi neza ko ari mu gihugu cy'Ufaransa uko nguko niko byagenze ngayo nguko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda Jesus wa mpanga icyo gihe mu nkuba mukore subscribe cyangwa mururire.